Kurya mbere hano mu Rwanda ni he? Kurya nyuma si Nyamirambo? 15 si hano i Kanombe? 12 si aha hafi? 19 si hariya? Buriya rimwe iri hehe? Oya, dutekereze nk'Abanyarwanda bari aha, eh? Rimwe iri he? Kuko kurya nyuma ni Nyamirambo, noneho rimwe iri Kicukiro, iri Induba. Ku bintu bijyanye n'ibishingwe tube tubyihute, tuvuge rimwe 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 rimwe, eh? I Rusizi, Rusizi aba kurya mbere. Uyu musore mujya mumuha amafaranga sha, umuntu wavuye i Rusizi. Wowe, indirimbo yanjye se yitwa Kagame Paul ntimuyizi? Nyibaririmbire? Ntabwo muyizi? None se ni gute mutayizi? Indirimbo naririmbye kuva senior 1 kugira senior 6. Ntabwo muzi mu cyaro ukuntu uba uri i Rusizi, waza i Kigali umuntu akakubwira ngo Rufonsi wogoshe, ngo uzaba munsi wize. Mwana muja wanjye witwa Jean Paul mani gasigaye abaye mu gasantere. Ewe, i Kigali mu gasantere ni hehe? Iyo uri mu cyaro ntabwo abantu bagutuma se? Ngo hari umukobwa witwa Guinness yabaga ino ahangaha, ngo barabwiye ngo abiyo za Kigali, ngo uzarebe, ngo urebe numubona ngo umunsurize. Nanjye indirimbo naririmbye kuva senior 1 za Nyarubuye nyijyana i Gahengeri, ni gute mutayizi? Uzi ko ngifite akazi se? Abahanzi nibo bajya babeshya abantu ngo mbaririmbire iyihe, babona bacecetse ngo DJ shyiramo ya yindi. Nanjye ngiye kubaririmbira. U Rwanda ruyobowe na Kagame Paul, niyo mpamvu igihugu kirimo amaho. Tuve n'i Kigali twigire mu cya, buri muturage afite inka mu kira. Abanzi b'u Rwanda ubu bafite ikimwa, bazaze tubereke ari amaso ziriya nganda ko nta roho irimo, nta ruganda rw'amakaro. Iyo ndirimbo ntabwo nari yanditse ngo nyirangize, nta ruganda rw'amakaro ruhari. Ladies and gentlemen, put your hands together for BGB. Mumeze mutese? Nimurongorerwa? Sinabaherukaga, mwariyongereye, mwabaye benshi. Jenzi yabonye n'ibyuma. Ubundi twatangiye ahangaha utaza ngo ubone ikintu wiba, ariko ahangaha wakwiba ibintu bitandukanye. Yaha bahazamura n'impano zo kwiba. Ahangaha ikintu washoboraga kuhiba ni intebe zonyine. Ubusa intebe wayicisha he? Ariko wakwiba gitari, wakwiba ingoma. Muzi umuhanzi witwa Senderi se? Eric Senderi. Ariko uriya mutipe yarazimye. Uzi ko atakitwa Senderi, asigaye yitwa Eric Senderi? Ejo bundi nari ndiho numva indirimbo ze, numva harimo indirimbo ya APR n'indirimbo ya Rayon. Niwe muhanzi wenyine wabikoze. Byahise bintera kwibaza nk'iyaza kuba aririmba indirimbo z'Imana, yari kuziririmba akaziririmba, yabona abakristo batari kuzumva agahita aririmba n'iza shitani. Ayo makuru yakoresha icyo ushaka. Maze iminsi nkora ubushakashatsi, ariko iyo ukora ubushakashatsi wifashisha ubundi bushakashatsi bwakozwe n'abandi bashakashatsi kugira ngo ushakashake neza ibyo ugiye gushakashaka. Ubwo bushakashatsi nakoze rero, abashakashatsi bavuze yuko umubiri w'umuntu buriya ngo habamo abasirikare, ariko naje gusanga abasirikare bahinduka bitewe n'uko nawe witwara. Urugero nka papa, papa ni wa muntu ushobora kubyuka mu gitondo akanywa litiro 3 z'amazi, saa sita akanywa 4, nimugoroba akanywa 5. Bishatse kuvuga iki? Abasirikare bashobora kuba barahindutse abamarine. Reba nka DJ Pius ukuntu areshya, abasirikare bashobora kuba barahindutse ya force. Kirazira no gutereka umusatsi cyane buriya uri umugabo, hari igihe abasirikare bawe bashobora guhinduka inyeshyamba. Ejo bundi mama naramurakaje, ewana arambwira ngo ubundi wacyana we sinzi n'ahantu nakuvanye. Bita bintera kwibaza nk'iyaba hari ahandi hantu bavana abana, yenda atari ukubabyara, wenda babagura nk'ahantu. Bongeye disi bari kuba baranguze kuri black market. Noneho hari umujama wanjye ejo bundi yarambwiye ngo: "BGB," ngo "asigaye ngutinya." Ndamubaza ati: "Kubera iki se?" "Kubera ukuntu wirabura cyane, ushobora kuba ukorana n'imbaraga z'umwijima." Noneho nagiye gukina filimi, harabonye aha ngaha hari abakinnyi ba filimi. Umuntu wari urimo arakasitinga arambwira ngo umwanya wanjye ngo wasanze ntawe urimo, waye kuzajya banyinisha ndi umuzimu. Amashyi yanjye ari hehe? Ariko ibyo bintu nkomeje kuvuga, hari ahandi hantu nabivuze umuntu, ariko yaranyegera ngira inama ngo ntukisebye, ngo ntukavuge nabi, ngo ntukivuge nabi, ngo ibiki. Muzi ukuntu namusubije? Namusubije nifashishije ishoberamahanga. Cya mbere namubwiye ngo ntawe urya inka nka nyirayo. Cya kabiri namubwira ngo nyir'umupfu niwe ufata ahanuka. Cya gatatu namubwiye ngo uhombye arabyimenyera. Buriya abakobwa banga abatipe bagufiya, man. Ariko abatipe bagufiya buriya tuba dufite ingingo nyinshi ziturengera, man. Nanjye ntabwo ndi muremure, ariko buriya niyo umukobwa agukatiye uba ufite ibyo wireguza, man. Ngewe hari umukobwa twateretanaga tumeranye neza, yewe wanamuhamagara tumeranye neza kabisa, ariko agiye kunkatira sinzi ukuntu yahindutse. Yewe arambwira ati: "Hoya man, BGB, njye ntabwo nakundana n'umutipe mugufi nkawe, man." Byari ibintu byumvikana, nta n'ikintu nari mfite narenzaho, ariko kubera yuko abantu bagufi tuba dufite ibisubizo byinshi, namubwiye ati: "Reka nkubwire Anje, man, reka dukundane, nubwo na ndi mugufi mfite umutima muremure." Ejo bundi nibwo njya mbitekerezaho nkibaza umutima wanjye waba ugera mu mano. Abapasiteri murabazi se? Abapasiteri babita abashumba, simubizi? Ariko muzi impamvu babita abashumba? Ni ukubera yuko Yesu avuka yavukiye mu kiraro. Abantu ba mbere bamumenye ni abashumba. Njya nibaza nk'iyo tugira ibyago akavukira nko mu gico cy'amabandi arimo aragabana ibyo bavuye kwiba. Ba pasiteri baba bitwa ibisambo, abandi bitwa amabandi, abapasiteri bakizamuka bari kuba bitwa ingegera. Noneho mwibaze habaye nk'igiterane cyahuje amakorali yose, amadini yose, abapasiteri bose baje, ewana MC ahagaze hariya ati: "Nyamuneka mumufashe twakire igisambo cyaturutse kuri ADEPR Nyamata." Icyo gisambo gitambuka, kandi mureke twakire n'igisambo cyaturutse i Rusizi. Ubu Merisi nawe yari kuzajya yirirwa avuga: "Papa wanjye ubundi ni igisambo." Rero noneho ubundi indirimbo yubahiriza igihugu, man, ntabwo ijya ikinishwa. Hari umuntu wumva uyivuga aha ngaha, ariko aho ngaho abapasiteri baba bitwa ibisambo bari kujya bayikoresha uko biboneye, ngo ibi ni ibisambo byayogoje Afurika yose. Noneho hari nk'ibisambo biba bifite, hari nk'ibisambo, urabona hari nk'abapasiteri, nanjye kubita ibisambo nanjye, hari nk'abapasiteri baba bafite insengero zabo, ewana, nka ba Gitwaza, nka ba Rugagi, ewana, nka za Restoration. Abapasiteri ba nyiri ziriya nsengero bari kuzajya bitwa amabandi ruharwa. Murakoze cyane, nitwa BGB. Gendana n'abandi. Amashyi menshi cyane kuri BGB nubwo amaze kuntukira. Uriya mutipe ntabwo azi ukuntu ivugabutumwa ririmo amafaranga. Uzi kontara yo kuyobora itorero? Haba harimo imodoka, harimo kwishyurira inzu na percentage ku maturo. Arabizi se? Ntabwo nagwingiye y'amaturo, ehehe, nari ko nagwingiye itaba amaturo, kandi ntujya utura sha. None buriya ntabwo aryoha nk'icya 10. Icya 10 ufata akaretero ukajya uvuga ati: "Wa mushenzi ahembwa iry'itanu, ataya nangahe?" Kuko amatora aba ari mu tubahasha, ukajya usoma ngo Rufonse buriya miliyoni ayigezamo, tibisi 100,000 ze mu cya 10. Tuba turi muri saro sha. Niyo ari kubwira mbere tutaragira inzu yacu, yajyaga yegera landlord ngo: "Urabona," ngo "ubushize ntabwo ari njye waturishije, ntabwo umuturage yabakonvense." Kandi bari barimo banahembwe. Ubundi mujya mureba imirongo yo mu rusengero, amatariki yanyu iriyongera kwa kundi n'indirimbo baririmba eshatu kandi baba basanzwe ari imwe. Kandi icyo gihe iyo mwaje muri bake, ikintu cyose babwiriza bagishyiramo gutanga. Haleluya. Kuba tugeze aha, hari abantu bakoze ibintu, batanze ibintu kugira ngo tugere gute, amen, no kugira ngo dusohoke aha ngaha habona hari abandi batanze ibindi. Haleluya! Kugira ngo ubone, urabanza ukagera gute? Haleluya! Sinzicara abandi babiba, nanjye nzabibana nabo. Haleluya! Ubwo rakosha muri ingegera mugani wawe. Kuki mutari gutura di? Wowe ninde uri gutura? Sinshaka ko munsebereza urusengero. Ibintu by'ibiceri wapi? Oh, haleluya! Noneho Dawidi ubwo arareba. Haleluya! Mwa basore mwe, mwirinde, mwirinde, mwirinde abakobwa. Samusoni ngo yari ahagaze, Delila aramubwira ngo: "Imbaraga zawe zivahe? Wowe kuntu ungana ntabwo wavamo." Delila niwe ndi kuvuga. Haleluya! Wowe wavamo Delila, ariko mwiza, tanga amafaranga. Haleluya! Mutange nandi mbabwire Yohana. Yohana we noneho afite ukuntu arenzemo Dawidi. Turaganira ku bagabo Imana yagiye ikora ibitangaza, amen. Ntabwo ngende bukoreshe système Rugagi yo kubabwira ngo zana amafaranga ngo ubone Range Rover. Wapi, njyewe urayazana utahe ukennye, sibyo? Ako umukobwa mwiza w'Umurundi kweri, uyu Murundi ufite senyisa, uramara igihe kingana iki nawe? Aya ngaya ni 5000 mu Burundi, 5000 by'Amarundi. Haleluya! Oh, uwo muri Zimbabwe ntawe nkeneye. Mukinga hongera inyana ubwatsi.